nkingana namwe ahubwo mugira amahirwe ni uyu munsi ho umuntu aranatekereza ibintu byinshi ukabibona kugiye cyacu ntabwo warebaga imbere ntubibone neza ukarwana n'ibintu bibiri ukavuga ngo hari icyo ndimo nshaka nubwo ntazi icyo ari cyo hari n'igihe twifuzaga ibyo utarabona ushobora kwifuza kuba muganga nta muganga urabona ukifuza kuziga imibare ukagira nka lisanse mu mibare ariko utarabona uwayize cyangwa ukifuza kuzakora mu ruganda nta ruganda na rumwe urabona nkanjye ahantu navukiye n'ahantu nakuriye nagendaga kilometero zirindwi kugira ngo njye ku ishuri ariko ubwo habaga ari ni bugufi rimwe na rimwe twanajyaga tugeze nko mu mwaka wa kane wa gatanu primaire hari igihe bavuga saa sita kwirukanka ukajya kurya ukagaruka wongera wirukanka kugira ngo saa munani igere wagarutse ubu numva umuvuduko wabaga ufite icyo gihe ubwo niyo wageraga ku ishuri ngira ngo habaga hasigayemo mbarwa ariko bitandukanye n'ubuzima bw'ubu ayo niyo mateka twe twakuriyemo ariko nubwo byari bimeze gutyo ntabwo byatubuzaga kugira indoto nta nubwo byatubuzaga gutekereza icyo twifuza kuba cyo cyane cyane ko burya icyo ushaka kuba cyo urakigenera nibura nka kuri 70% urakigenera ukagira ibigufasha ukagira ibyo wubakiraho ukagira amahirwe ariko mu by'ukuri ibintu byose bituruka mu ngufu ushyize mu byo ukora niba nta gatege ubishyizemo ntabwo avuga ngo nashaka kuba muganga ngo wicare ntunige ibiri amahire ibintu mwiga numvise byose bijyana kuri ya myuga birasa nk'ibirajya gusa nk'ibyo nanjye nize njye mu gihe cyanjye ningana nkamwe nigaga babyitaga latin biochimie ikilatini biologie na chimie cyangwa se bakavuga latin science nize mu seminari so icyo gihe rero urumva twe twabaga dufite inzira ebyiri hari icyerekezo wabaga ufite nzaba padiri sibyo kumva uzaba padiri ariko twe tukaba tunazi ko umwaka wa gatandatu twe twabyitaga ngo retorike se ningera muri retorike harya nzabwira iki musenyeri ariko amaseminari burya agira akantu kwigisha abantu gutekereza no kumenya guhitamo kuko urumva nk'icyo gihe wageraga mu mwaka wanyu wa gatandatu mbere y'uko tujya mu gihe cy'ibizami wagombaga kuza ugatekereza ukicara ukandikira ibarwa musenyeri ibarwa ivuga ibintu bibiri yavugaga kimwe muri bibiri nzakomeza mbe padiri cyangwa warakoze warandeze ngusezeyeho mu ndimi zacu za kera twabyitaga ngo wavugaga gutyo wabaga bagira ngo ni ukugisiga nimumbaza ari igiki basigaga ariko bagira ngo ni ukugisiga kugisiga nuvuga ngo giteye ipasi urakibererekeye igipadiri giteye ipasi mu myaka yanyu rero natwe icyo cyarimo ariko mbere yaho ngira ngo mbere yaho niho nubwo mu mashuri yisumbuye ariko ubwo biturukana mbere hose uko uvuga bitekereza ariko umaze kugera mu myaka yanyu ngira ngo nari ntangiye kumenya ibyo nshaka ibyo wabaga ushaka mu by'ukuri wabaga ushaka iki cyane watekerezaga iki uzakora ukakijyanisha n'ibintu uzi waba uzi imibare cyangwa uzi shimi ugahita witekerereza si ibyo mwese ko mumeze niba wumva uzi imibare myinshi cyangwa uzi shimi nyinshi bavuga uti buriya ariko aho bukera nshobora kuzajya gukora nko muri texirwa cyangwa tunange najya mu bintu byo gushinga uruganda runaka cyangwa rukoramo cyangwa tise nkazaba nk'umukozi wa burari bubanza bahembwa menshi si ibyo ni natwe ku gihe cyacu nibyo bitekereza umuntu yagira kwibaza se ndibuka ko ngiye ku gihe cyanjye natekereza numvaga ngo niba nshaka kujya mu mashuri makuru cya mbere navugaga ni ntaba padiri ubwo nzajya muri kaminuza ariko se ninjya muri kaminuza nziga iki ariko se ninkiga nzakora iki ikintu cyaje kunshyiramo rero agahurizo hari umuntu wigeze kumpa igitabo abiga shimi nari nzi shimi cyane n'imibare kandi bikunda kujyana noneho aza kugira umwarimu araza
wigenderaga ariko aza kunsigira igitabo cyashimi kinini cyane cyerekana gashimi ariko shimi yo mu ruganda muzi ibyo bita polymère aza kunsigira icyo gitabo ariko icyo gitabo kirayinkundishaho kirayinkundisha cyane nkagisoma ahubwo none ugasanga niba chapitre tutarayigeraho ngiye nka tugeze kuri chapitre runaka nkajya kuyikurikiyeho ariko bituma mbikunda cyane ahubwo nandimo nitegura mvuga ngo ngomba kuzaba umushimiste warurangiza ukumva ko nawe ari ako kantu ugomba wajyana arakoze cyane arakoze yatana Colonel Lozane Banyarwanda banyarwandakazi bo mu ntara ya gatandatu intara zindi zisigaye zirabatashya nishimiye kuba ndi hano uyu munsi kandi twese ikintu twaje kubabwira nibwira ko benshi mukizi twaje kubabwira ngo u Rwanda ruraryoshye Rwanda ruraryoshye na Rwanda Day iraryoshye kuko Rwanda rutaryoshye Rwanda Day ntiyaryoha Rwanda Day iryoha kubera ko u Rwanda ruraryoshye kandi ruryoshye kubera ko rufite ubuyobozi bwiza rufite imiyoborere idatsikira rufite abanyarwanda bazi icyo bashaka bazi iki gihugu ari cyo abo mu ntara ziwacu bafite akazi n'abasigaye bita ngo turinda tsimburwa a resilient people sinzi niba no muri diaspora namwe nuko murinda tsimburwa that's it twaje kubabwira we Rwandans baba b'imbere mu gihugu nabo mu ntara ya gatandatu mureke tube indatsimburwa kubera ko dufite igihugu cyiza kandi ejo heza dushaka harashaka ko buri wese n'uwo muri diaspora amaboko ye n'umutwe we abyerekeza kugukorera u Rwanda ngo ruryohe kurushaho uburyohe b'u Rwanda rero ndabanyurira ku mayange haki icya mbere muri iyi myaka hafi 20 ishize ubu tugezaho turi igihugu kimwe mu bihugu bike ku isi no muri Afurika aho ubukungu buzamuka ku mibare irenze 10 ubu tugeze kuri 12 kwijana icyo ni igipimo gishya ubu ni wo muvuduko mushya u Rwanda rushaka kujyaho ubukungu bukura kurenza 10 icya kabiri twubatse inzego zirahamye inzego zacu zimeze neza ibijyanye no kubaka accountability amahitamo yacu nkuko muyazi igihugu kimeze neza kandi kugira ngo tubimenye iyo dukeneye kwishakira ibipimo kubera ko twubatse inzego zikomeye ntabwo duhuruza muri roni y'u Rwanda rushaka kumenya uko ruhagaze mu bukungu ikigo cy'igihugu kibarurisha mibere n'isira cyemera kirabibara kikabitwereka iyo ni intambwe ikomeye cyane iyo dushaka kumenya uko duhagaze mu miyoborere ntabwo tujya guhuruza ibigo mpuzamahanga nubwo nabyo bibivuga bikabyemeza ariko Rwanda Governance Board irabikora ikadupima aho bitagenda neza ikazamura ikarita y'umutuku aho bimeze neza ikabitwereka icyo ni igihugu cyubakiye ku mahame n'amahitamo
akomeye twagize nk'igihugu kugira ngo dushobore gutera imbere. Amahitamo yacu murayibuka. Ubumwe, gukorera mu mucyo no kureba kure. Ntabwo byahindutse. Tumaze imyaka 25 ari uko igihugu cyacu tucyubaka, ari cyo cyerekezo tujyamo kandi ntiducogora, niyo mpamvu turinda tsimburwa. Ikindi nashaka kubabwira, nashaka kubabwira ku mutekano. Igihugu cyacu gifite umwihariko ukomeye. Dufite umutekano utadigadiga, mu kanya abari hariya muri sale hirya babigarutseho B2B, dufite umutekano uradadiye pe. Umutekano w'igihugu cyacu muzi bangaho riri. Cya mbere, dufite inzego z'umutekano zitisukirwa ariko igikomeye. Ubucuti buri hagati y'inzego z'umutekano n'abanyarwanda ni patana rugi. Abanyarwanda n'igisirikare cyabo ni indatana. Iyo igihugu kimeze gutyo, uwakisukira wese yakozeho arashya. Iyo igihugu kimeze gutyo, kukisukira ntibiba byoroshye. Wenda yakwinjira ariko gusohoka ngira ngo ubanza byamurushya. Amahitamo rero yacu nayo. Ariko ngarutse ku miyoborere, twahisemo kugira politiki ishingiye kuri demokarasi y'ubwumvikane. Nagira ngo mbibabwire, muri Burayi bafite uko ibihugu byabo babyubatse, bafite n'amahame ya demokarasi bemera, wenda arabatunze cyangwa nuko bayabayemo, ariko ndagira ngo muterwe ishema n'amahitamo yanyu, n'amahitamo yacu n'igihugu cyacu. Ikintu cyitwa demokarasi. Demokarasi y'u Rwanda, sisiteme y'imiyoborere twahisemo irakora. Our system, our model of governance and development is working. We should be proud of it. Irakora kubera iki? Demokarasi. Mu bihugu byinshi ku isi bavuze amatora, hari aho batangira kubara abapfuye batarabara n'amajwi. Mu gihugu cyacu hashize imyaka kabakaba 20, amatora yacu ni ubukwe. Ni ubukwe, ni amahoro. Ni ubukwe kubera iki? Kubera amahitamo. Amahitamo, demokarasi ni iyubaka, ni ijyanye n'uko tumeze nk'igihugu. Ni demokarasi idaheza, iha buri wese. Mu Rwanda abahiganira kujya mu buyobozi, niyo amatora arangiye ntawe utsindwa, bose baratsinda kuko nta kwikanyiza. Niyo mpamvu tuvuga ngo dufite imiyoborere ishingiye ku muturage kandi iteza imbere umuturage, akaba ari niyo mpamvu ihame ry'uburinganire, kubera ko umugore agomba kugira uburinganire nk'ubw'umugabo, rigomba kwimakazwa kandi ririmakajwe. Uyu munsi inzego nyinshi mu gihugu cyacu ntabwo bikiri inkuru ko umugore mu buyobozi mu Rwanda afite ibigango bikomeye cyane. Mu nzego z'ibanze uyu munsi nyoboye, ubu natwe ntabwo tugifite ipfunwe. Igipimo ni ukurya isata burenge Inteko Ishinga Amategeko. Mu nzego z'ibanze ubu niho tugeze, nicyo cyerekezo. Turifuza inzego z'ibanze, inzego z'igihugu z'ubuyobozi, umugore agiramo ijambo, agatanga umusanzu, kubera ko afite ubumenyi n'ubushobozi nk'ubwa musaza we. Kandi tuzabigeraho. Amahitamo yacu rero
yubakiye mu kintu gikomeye ku buyobozi mpinduramatwara yubakiye ku banyarwanda bindatsimburwa resilient society ikubakira no mugora dushaka twishakamo ibisubizo iyo abanyarwanda bahuye n'ibibazo ntibajya gukopera bishakamo ibisubizo haba mu rwego rw'ubukungu haba mu rwego rw'imiyoborere haba mu mibereho myiza y'abaturage turimakaza kwishakamo ibisubizo icya gatatu ari nacyo nsozerezaho u Rwanda mwarwumvise abo mu ntara z'imbere mwazumvise aha muri diaspora bimeze bite muri banda ariko diaspora turi igihugu intare nye ziwacu imbere mu gihugu tugenda nishema nisheja duharanira gaciro k'igihugu cyacu duharanira ubumwe n'ubwiyunge dukomeye kukurera kukureba kure ariko tuhuriza imbaraga ku Rwanda uhuriza imbaraga ku Rwanda amaboko yacu akarukorera ubwenge bwacu bikabuko diaspora rero abanyarwanda bo muri diaspora naje gusaba ariko sinsabiriza turashaka ko abo mu ntara z'imbere muri muze mwese nta usigaye inyuma igihugu cyitwa Rwanda mu gihurizo hamaboko n'ubwenge ntagira urugambanira kandi ntituzahweme umunyarwanda wese ubundi muravuga ngo ahari umunyarwanda hose haba habaye urwanda ahari umunyarwanda wese rero niba habaye urwanda ubwo intara ya gatandatu naka karere ko mu Burayi no mu Budage turagira ngo tugire diaspora ifite imiyoborere myiza imiyoborere idaheza imiyoborere irimo gukorera mu mucyo imiyoborere irangamiye Rwanda imiyoborere ishakira Rwanda amaboko n'amahoro imiyoborere yigisha irerera Rwanda rw'ejo imiyoborere twese araba imbere ari n'abaruri hanze tuba turi mu cyerekezo kimwe cy'u Rwanda rufite agaciro u Rwanda rutera imbere u Rwanda rugari u Rwanda buri wese avuga ati iki gihugu cyiza gifite ibiro gifite agaciro kandi agaciro ku Rwanda na agaciro ku munyarwanda nagira ngo mbashimire rero naje kuri bakumbuza ngurwo kandi mbasabe ntasabiriza ngo inzego za diaspora kuko mwabaye intara ya gatandatu ubwo nabya bipimo twajyaga dukoresha tugiye kubizana muri diaspora turebe niba tubaha ikarita y'icyatsi cyangwa y'umutuku ku bipimo by'imiyoborere kubera ko muzindi ntara ibyo biramenyerewe ntabwo tuzabitangaho amafaranga inzego zacu zirubatse imiyoborere myiza yarazubatse nagira ngo mbasebe tujyane muri icyo cyerekezo tube diaspora ibe umusemburo w'amaboko yo kugaba amashami y'igihugu cyitwa Rwanda aho hari umunyarwanda hose kandi nitubyara turerere icyo gihugu cyiza murakoze cyane. Nkuko mwabyumvise ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byemeje ko ingamba nshya zizubakira kubijyanye n'ingendo n'uko ingendo mu turere n'ingendo mu ntara imwe ziremewe ndetse no mu mujyi wa Kigali ariko udasohoka mu mujyi wa Kigali utavana mu ntara ngo ujye mu yindi ziremewe aho bishingiye rero mu mujyi wa Kigali nyirango birumvikana nk'uko minisitiri w'ubuzima yaramaze kubibasobanurira aha niho icyorezo cyagaragaye cyane ni naho habanje guma mu rugo yibanze bikomeye kugira ngo dushobore kugikumira ariko ikindi cya kabiri ntaranajya no mu kibazo warumbajije nagira ngo dusaba abanyarwanda icyorezo kiracyahari nk'uko byari bimaze kuvuga tutirara yego ni ingamba nshya zigamije nazo kugira ngo twirinde
twirinde hari ibyo dukora hari imirimo ikomeza ariko twirinde tutirara tutirara ngo tuvuge ngo byarangiye reka turegeze icyo warubajije rero ushobora kuva ihuye ukazi muhanga mu ngendo wabukoresheje imodoka yawe wabukoresheje n'imodoka modoka rusange ibyo biremewe ariko kujya muva mu ntara ujya mu yindi ntabwo byemewe kuko impamvu nanone zumvikana ariko nubwo byemewe ingingo F services zemerewe kongera gukora muravuga muti ni cabinet gutwara abantu mu buryo rusange cyangwa ibinyabiziga by'abantu kugiti cyabo biremewe gukora hagati mu ntara hagati mu ntara imbere hagati y'intara ubwazo ntabwo ari hagati y'intara n'izindi ni mu ntara mu turere tugize intara muri iyo ntara ni mu mujyi wa Kigali ariko turere tugize umujyi wa Kigali tugize umujyi wa Kigali ushobora kuva Nyamirambo ukajya ikanombe cyangwa ukajya Kimironko ariko nagira ngo nanone twibutse nubwo byemewe ntabwo ari ngombwa ko abantu bose biroha mu muhanda n'izo modoka niki kandi ikindi gikomeye nuko hazubahirizwa amabwiriza abigenga kugira ngo nakwa kutegerana dushoboke igihugu cyacu tugenda dushyiraho arajyanye na guma mu rugo arajyanye no kwambara utwo dupfukamunwa cyangwa se gusiga mu mwanya y'abantu basohotse ari najyanye n'amasaha amasaha ya nimugoroba abantu bagomba kuba badagicaracara aho hose rero twagiye dukunda kuhabona abantu babangamira ayo mabwiriza ndetse ugasanga polisi y'igihugu igiyemo yonyine ikoze uko ishoboye ariko ntitugeze ku kipimo gihagije ndatanga ingero gusa ku buryo twakomeje kujya tubona polisi y'igihugu ikatubwira itariko turacyabona abantu bajya mu tubari turabona utubari tutemewe turabona ibi n'ibi ngira ngo haraho twageze turaganira dufata ingamba nshya ingamba z'uko ubu ngubu hirya no hino mu gihugu inzego zose z'inzego z'ibanze bari mu nzego z'ibanze haba ku ntara ku karere ku murenge kagari n'umudugudu twifuza kunganira inzego zisanzwe zishinzwe gukurikirana ibyo bibazo no kugira ngo twubahirize ayo mabwiriza izo nzego za polisi nubwo n'ubundi byakorwaga ariko wabonaga bidafite umurongo ubu rwose muri iyi minsi mike ishize twagize ubufatanye tumaze kubaka ubufatanye na polisi ku buryo icyitwa irondo icyitwa kugenzura ko nyuma ya saa tatu z'ijoro nta bagicaracara aho dutuye abakigendagenda mu muhanda nta tubari dufunguye ubu inzego z'ibanze zirabikorana n'inzego z'umutekano kandi birimo biraduha umusaruro icyahindutse mu nzego z'ibanze ni uruhare rwazo mu kugenzura iyubahirizwa ry'aya mabwiriza cyane cyane nyuma ya masaha y'akazi by'umwihariko muri ya masaha ya kafiyu y'igihe bitemewe kugenda kuko muri rusange wasangaga dufite amabwiriza meza wenda turayubahiriza ku manywa ku kigero kitari cyose ariko kitari kibi cyane ariko byageza nimugoroba bigeze saa mbiri saa tatu na nyuma yaho ugasanga polisi iri hirya no hino ariko ntishobora kugera hose aho rero niho twakoranye na polisi kugira ngo inzego z'ibanze ziri hose nta mudugudu utarimo umuyobozi w'inzego z'ibanze kuko na mudugudu ni umuyobozi nta kagari n'umuyobozi w'akagari ni umuyobozi nta murenge nta karere abo bayobozi bose mu gihe ya masaha dukunda kubonamo ko hagaragara kutubahiriza aya mabwiriza cyane cyane nyuma ya saa tatu z'ijoro ahubwo ba bayobozi nabo bunganire inzego z'umutekano aho kujya kuryama akazi gatangire gakomeze icyo nicyo gishya cyaje muri ubu bufatanye twubatse kandi tugendeye ku byo byatugaragariraga aho tugenda tubona icyuho mu rwego rwo gushyira mu bikorwa
ibyo tumaze kubona ngira ngo bavuzeho nuko muri iyi minsi dufatanyije mike cyangwa dutangiye kubaka aho hantu handi twajyaga duharira police twangurika twe gutererana urwego rwacu rw'umutekano ahubwo umuyobozi wese ahari nawe yambare bute yambare ingofero yambare ikote abanze niba ari umukuru w'umudugudu abanze nyine mu mudugudu we arebe niba abaturage be batekanye baryamye ntabacaracara mu gihe cyo gucaracara byarangiye kuko nawe nk'umuyobozi akwiye kuba ariwe wa mbere ufata ya mbere kugira ngo aho hantu hatungane kandi nabajye kuryama avuga ati umudugudu wanjye umeze neza niba ari kwisibo naho bikagenda uko mbese buriya kuvanga ibiribwa n'ibinyobwa ntabwo byemewe ko tubona amabutiki duturanye cyangwa hirya no hino aho bagenda bakorera ubu ubona muri butiki ushakamo amazi ukayabona ushakamo ibirayi ukabibona washaka isukari ukayibona iyo nakabyeruka akabona byose muri butiki biriya bintu n'amakosa nya kwa nini aho nta cyaha kirimo kuba wacuruza byeri ugacuruza n'umuceri ugacuruza ahubwo uko biba byagenze buriya baba bahahinduye akabari buriya nicyo kibazo kiba cyabaye naho ubundi gucuruza icyakabiri wenda nacyo kigomba kumvikana ntabwo bibujije ko umunyarwanda yajya hari mu mangazini akagura akayoga agatwara iwe ariko ikitemewe ni uko yakwikira aho ngaho akahindura akabari akazihanywera atangiye kuzihanywera ahinduka nyine akabari abantu benshi bakayegerana kuko ntabwo amabwiriza abuza abantu kunywa inzoga amabwiriza arabuza utubari ariko ushobora kugura inzoga ukayitwara iwawe ukayinywerayo yaba ari byeri yaba ari n'izindi nta kibazo ubwo ikosa riba ryabaye ni uko hariya nk'uko nababwiraga hari amasaha bigera ibyari biri akabutike bigahinduka akabari iki gihe rero nibwo ikosa icyo nicyo kiba kibaye ikosa byo bisa nk'aho bifitemo ubumenyi bwa tekinike hari abibwira ko abaturage batabizi cyangwa se ntibabaha umwanya uhagije ntabwo kuba rero ari ibintu bisaba gushyira mu mibare no gukora za taburo aribyo bituma umuturage usanzwe atabishobora ahubwo ni ikibazo cy'imyumvire ndibwira ko ari ikibazo cy'imyumvire hari abibwira bati buriya abaturage ibintu babimenya kuko birimo ubwenge bwinshi ariko nicyo dushaka twifuza ko cyahinduka nk'uko mwabibonye natwe dukoze inyigo zacu aho niho dusanga ibibazo tukabona ko hari abavuga bati abaturage reka tubakorere imishinga yo kubateza imbere ariko buriya bo ntabwo bamenya uko ibyo rero ni ikosa ibyo ni ikosa ni imyumvire dukwiye guhindura umuturage uwo ari we wese yaba yarize yaba atarize hari uko afite intekerezo ye uko atekereza ku cyamugirira ahantu tugiye gushyirira igikorwa runaka ariko yari amazi akonkobokaza nk'iyagatera ashobora guhitana etaje agahitana iki ntabwo nibwira ko wabwira leta ntabwo leta ariyo yahamagaye imvura ngo mwabicumwe nimuze muve muri Indian Ocean muve no muri Congo muhurire hejuru ya Kigali maze mugwe ntabwo ari rwose twaba byaba ari ukudusagarira ariko kuko ari abaturage bacu turafatanya mu bushobozi dufite abantu bareba ikindi cyagenda gikorwa ariko biye kwitwa ko umuntu wese uri buhure n'amazi atemba n'igishanga yubatse matara akwiye kuba cyubakamo ko ubwo leta imugomba ibifaranga bingana rugize rute icyo gihe ngira ngo ntabwo twaba turimo kubwizanya kuko ntabwo twaba turimo kujya muri gahunda zo kubaka iki gihugu n'uyu mujyi twifuza mu cyerekezo twifuza